Tonje dukaze kureba ex large kizera ko umeze neza cyane hanyuma uyu munsi nkuko uri kubibona cyangwa se nkuko wakomeje kubibona mu masho twatembereye ku gisozi ku rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 muri mata hanyuma tukaba turi mu minsi ijana twibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi mu 1994 hanyuma tukaba rero twazanye n'aba bantu uri kubona imbere ya kamera za ex large ndetse imbere ya kamera za buryo TV ndabona nazo ziriho ndavuga ngo n'aba TikTokers kuri kubabona amalogo bambaye nayo ngayo tukaba tugiye kuba tuganira nabo benshi muri bo twabonye ni urubyiruko baracyari batoya hanyuma igikorwa ukuntu bacyorganije ukuntu bagipanze byanze bikunze harimo amateka harimo n'amasomo bagomba kwigisha abakiri batoya kugira ngo bagire ibyo bamenya mu rwego rwo kugira ngo ejo tugire u Rwanda rwiza so ndahera kuri ufite microphone twibwire hanyuma tute dukomeza murakoze cyane nitwa Twizere Piston inayo mazina nkoresha kuri TikTok yanjye Twizere Piston hanyuma mwebwe murakoze nitwa Nkaneka Fred Rwabugiri niyo mazina nkoresha kuri TikTok okay hanyuma buryo itifuye turamuzi amazina yanjye bwite ni Otto Ahmed ariko ku nkuta zanjye zose ni buryo TV TV hanyuma none mutubwire kuki kuri iyi gahunda yo kuza gusura urwibutso cyane cyane twabonye urubyiruko rwo rwinshi yes hanyuma amasomo mushobora kuba mwakuye ne na gahunda zigiye kuba zikurikiraho mu rwego rwo kugira ngo kenshi na kenshi barakuze kuvuga bati abantu bakoresha imbuga bazikoreshe neza kugira ngo tugire sosiyete nziza igikorwa mu gitekereje gute bimeze bite ya birumvikana iki gikorwa ntabwo ari ubwa mbere tugikoze last year iki gikorwa ntabwo ari ubwa mbere tukijemo nk'aba TikTokers cause umwaka ushize nabwo twari twitabira iki gikorwa nk'aba TikTokers twagitekereje mu buryo twajyaga tubona duhurira kuri social media ya TikTok tuganira tukavuga ariko turi abantu benshi kandi twagira umumaro ariko ni ikihe gikorwa cyaduhuza gifite umumaro kwicara twicara turabiganira bamwe muri bano bantu reba turi kumwe hano na mushiki wacu Feza tubiganiraho umwaka ushize ntabwo ari uyu mwaka turavuga tuti reka dutegure umunsi natwe mu izina ry'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bakoresha TikTok tujye kunamira imibiri inzira karengane zaze genocide yakorewe abatutsi aribwo uburyo twabonye twifashishije bwa mbere kugira ngo twihurize hamwe twubake umuryango ukomeye si ibyo bikorwa gusa twakoze n'ibindi byinshi bitandukanye aribwo no kuri inshuro twongeye tukitabira kuza kwibuka nk'aba TikTokers ku nshuro ya 29 nagira ngo nangire mbibwira nitwa Maurice Kwizera ndi umwe mu bakozi b'urwibutso nkaba ndi hano kugira ngo mbafashe ariko kandi tukaba tunahora hano mu kubafasha gusobanukirwa amateka yaranze u Rwanda genocide yakorewe abatutsi inzira yo kwiyubaka ndetse n'ibyo nakwita ibigoranye u Rwanda rwanyuzemo kugira ngo mwabibonye mwasuye ndatangira rero mu izina ry'urwibutso mbashimira nk'urubyiruko ko mwageze hano muje kwibuka kwifatanya natwe ariko kandi no kwigira ku mateka yaranze u Rwanda benshi muri mwebwe muracyari urubyiruko rutoya n'imbita abato ntabwo mbisa abana n'ibato batari gitoya batabashije kubona genocide no gusobanukirwa neza icyayiteye n'uburyo u Rwanda rwagiye rwibuka ni byiza rero mutanahuriye no mu itsinda rimwe nk'uko mwaje nka TikTok ushobora no kuzaza wenyine ku giti cyawe cyangwa se ukazana n'inshuti n'abavandimwe cyangwa se n'irindi tsinda ubamo urwibutso ruhora rufunguye iteka ryose kuva saa tatu kugeza saa kumi n'imwe z'umugoroba nibwo umuntu wanyuma arangiza gusura hanyuma Rwabugiri nawe tubwire byanze bikunze kuza hano si ukuza gusa ni ukuza ariko urubyiruko mwazanye rugomba kuhakura amateka rugomba kwiga
urabona mu kugenda biga cyangwa se mu buzima busanzwe muri kuganira urubyiruko ubona ruba rwumva koko ibyabaye mu Rwanda ko nabo bagomba kurwana nuko bitakongera kuba murakoze nkuko tubizi twese genocide yakozwe n'urubyiruko ni natwe urubyiruko tugomba kubiya mbere kwerekana uruhare rwacu mu guhashya ingengabitekerezo cyane cyane tunyujije mu mbuga dukoresha rwa TikTok rero kwibuka ni ingenzi mu banyarwanda mu rubyiruko rero nk'iyo tugeze ahantu nk'ahangaha twiyungura ku bumenyi hanze ushobora kubyumva ariko hano iyo uhageze uranareba ukareba amafoto ukareba amavideo rero ahantu niho twigira by'ingenzi tudashobora kubona hanze so rero kuba twaje hano uyu munsi ntabwo ari uyu munsi gusa n'ikindi gihe cyose tuzaza tuza kandi uko tuje gutyo ntabwo tuza imbokoboko gusa hari abantu dufasha hanze barokotse bagizeho ingaruka na genocide ibyo byose turabitegura tukabiha umwanya yewe n'ubushobozi bwo mu mufuka bugaragara murakoze hanyuma noneho wenda auto we tubwire abakiri bato ubona urabona izi mbuga kenshi na kenshi ni imbuga umukoresha mu mfite n'abantu benshi cyane babakurikirana ari abaje aha ngaha bamwe mu bakoresha izo mbuga ari n'abandi batigeze baza ari noneho nabo bakurikira gusa wenda batazikoresha izi mbuga abakiri bato niki bakagombye kujya bibandaho cyane cyane ikintu nababwira ku muntu wamaze gukora genocide arwanya kwerekana ko yayikoze uko iba yararangiye akoresha inkuta nkoranyambaga nyinshi zitandukanye kandi izo nkuta zijyaho urubyiruko cyane kurwanya ikintu urubyiruko ntiruzibwire ngo ni uko uba ufite imbunda benshi twibwira ko kurwanya ikintu ugomba kuba ufite intwaro inkoni mbese ikintu kirebeka gifatika ariko uburyo bari abakoze genocide basize bakoze amabara hano mu gihugu cy'u Rwanda bari kureba uburyo bababere cyangwa banayipfobya bakoresheje imbuga bakoresheje izo mbuga wari umbwira urubyiruko ronka rubwira nti ahantu uzagira urukuta uzaba uriho rwose cyane cyane wenda nkuru twaje rwa TikTok dukoresha abantu benshi hari n'abazaho bapfobya genocide iyo kometi wiyirenga utagize icyo uyivuzeho ugaragaze hari n'abantu bajya mu makometi bagasaramo bimwe by'amoko abahutu abatutsi wowe nk'urubyiruko wiyirenga vuga ko noneho ubuturi umunyarwanda ibyo by'amoko twabirenze numva rero kuba urubyiruko rwafashe mwabonye ko abenshi n'urubyiruko rwavutse baracyari batoya cyane nyuma ya genocide numva ari intambwe ikomeye kuko aho twagiye tuzengurutsa muri iyi nyubako y'urwibutso twagiye tubonamo amateka menshi none mu gusoza twagiye tubona naho n'izindi genocide zabaye mu bindi bihugu hose usanga ari ubwicanyi ariko noneho ibyabaye mu Rwanda byo ni n'abantu benshi bapfuye mu gihe gito benshi bapfuye mu gihe gito mu minsi ijana gusa urubyiruko rero rwabonye imisomo hano muri iyi nyubako ubwo ni uruhare rwabo kugira ngo basigasire igihugu cyabo cye kuzongera kubamo ayo marorero nkuko mugenzi wanjye bivuze mu kanya yavuze ko genocide yakozwe n'urubyiruko no guhagarikwa kwayo n'urubyiruko rwayihagaritse rero no gusigasira ko itazongera kubaho ni urubyiruko rugomba kubigiramo uruhare yes hanyuma rwabyiri natubwire hari benshi wenda batari mu Rwanda kandi b'urubyiruko b'abanyarwanda boniki bagomba kwiga cyane cyane ku mateka umaze kubona cyangwa se bamaze gukwereka murakoze urubyiruko ruri hanze y'igihugu cyabo bakurikirana amakuru agenda atandukanye bakurikirana ibiganiro bigenda bikorwa ku ma TV ku ma YouTube hose biriho rero aho hose bashobora kuhigira amakuru
ibyaranze igihugu cyabo bakaba naba mbere bo gukurikirana cyane kuko badahari ngo babyirebere n'amaso yabo bakarushaho gukurikirana byimbitse aho niho bakura izamfashanyigisho cyangwa se bya bintu byabereye mu gihugu cyabo batazi yego cyo nakongeraho ubuze ngo rubyiruko ruri hanze akeshi ubwo na bari diaspora baba bari hariya ku mbuga gusa bo niho bakurikirana ariko bari hanze y'igihugu cyabo ndabizi kwizi mbuga rimwe na rimwe aba hariho nabandi nkuko wabivuze bazikoresha bapfobya cyangwa se banakora amakuru y'ibihuha no icyo mbiri urubyiruko ruri diaspora niko navuga ruri hanze y'igihugu rwegeranye babona nimbona nkubone nababandi bapfobya genocide twebwe duhurira nabo muri comment z'ahantu bagiye babishyira ku nkuta tukabasubiza muri comment ariko urwo rubyiruko ubwo ruhura nabo live bagomba rero kubitondera nibumva amagambo yabo bababwire bati igihugu cyacu tuzaho cyavuye tuzi naho kigeze mu Rwanda nta tutsi nta twa nta hutu ni umunyarwanda ariyo mpamvu urubyiruko rwo hanze rwose ruri diaspora bitondera abantu kuko abasize bakoze genocide birukanye muri ibyo bihugu barimo abenshi niho bari ubwo bagomba kubitondera babereka ku Rwanda turumo yes kenshi na kenshi amakuru atandukanye yajyanye n'ibihuha amakuru apfobya amakuru atari meza cyane cyane asubiza inyuma nangiza abakiri bato kuko abakiri bato ni bo usanga kenshi na kenshi akaje koze bagasamira hejuru uburyo bwo gukoresha zino mbuga umuntu akazikoresha ariko ashakisha na sauce kugira ngo amenye ukuri nyako ku ibintu ni nk'iyi namutanga cyane ku bakiri batoya ku ruhande rwanjye nk'inama naha abakiri batoya mu buryo bwo gukoresha nka social media researching amakuru no kubanza bakiga bagasoma kandi bakirinda bagira bati abamwe babacinege hari abaza bakagucemwa intege bakaza bakakumvisha bya bindi twavuyemo bya bihe twavuyemo bya bindi byivangura abo rero urabirinda ukabatera umugongo ukabereka ko mucyari kumwe ubwo rero nka social media dukoresha nkatwe tujya kuri social media mu abenshi tujya kuri social media dukora ibintu byinshi bitandukanye ariko iyo tugeze kuri iki gikorwa twese duhuriyeho urabanza ugatekereza ubundi u Rwanda rwavuye he turi kwerekeza he se turirinda iki kizatuma tutongera gusubira muri bya bihe bibi twavuyemo ya iyo wamaze kumenya icyo kintu na babandi baguca intege uba wabaciyeho ugakomeza ugajyandana n'igihugu cyawe alright so agatangaho abari kureba ex large ndakeka mubizi ko kugeza kuri uno munota turi kwibuka twibuka ku nshuro ya 29 genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 muri mata hanyuma tukaba turi mu minsi ijana ndakeka ariyo mpamvu wenda nk'aba tiktokers mu Rwanda abangaba ni aba bari imbere aba bayoboye ni benshi cyane batandukanye kandi ndabona hano hanze basa nk'aho bakifite byinshi ibikorwa byinshi byo gukora ko bari bafite gahunda y'umunsi mu rwego rwo kugira ngo tutabafata cyane niba hari ubutumwa runaka wenda twahera kuri wowe tugakurikizaho mwese mukagira ikintu mubwira abanyarwanda cyane cyane abakiri bato kuko hano iyo tugeze kuri izi mbuga usanga abakiri bato ari bo bazikoresha cyane yes ubutumwa bwawe njye ubutumwa naho urubyiruko muri rusange nuko tugomba gukoresha imbuga nkoranyambaga ariko dushyiramwo ubwenge kuko imbuga nkoranyambaga twirirwaho nizo zishobora kutuyobya cyangwa se zikatuyobora turebe ibikwiye dukore ibikwiye mu gihe cya nyacyo rwabugiri nawe natanga ubutumwa bwe kugira ngo dusoze rubyiruko tungana abanduta n'abanduta dukomeze kwibuka twiyubaka ikindi duhashye turwanye ingengabitekerezo ya genocide amakuru turayafite arahari ananditse umuntu upfobya ntabwo nzi icyo abashingiyeho ubu ngubu tumwamaganire kure kandi nk'uko abivuze
social media zose zikoreshwe mu bintu byingira kamaro bidasenya igihugu ahubwo bicyubaka cyane nitwe imbaraga z'igihugu tugomba kubaka kandi vuba murakoze soreze rero kuri auto nawe agira ikintu avuga mu gusoza icyo nabwira urubyiruko akenshi usanga aba bavutse nyuma ya genocide bavuka kubabyeyi ahubwo barokotse bityo ni ugufasha abo babyeyi babo kugira ngo babashe kwiyubaka nk'uko umuvandimwe abivuze kwiyubaka ni ukwiteza imbere kuko wa wasize akoze genocide ntiyifuza ko ubaho neza yifuza ko wahurusabiriza yifuza ko yabona wambaye ubushwambagara niyo mpamvu wera ubyiruko egera mama wawe warokotse cyangwa papa wawe warokotse bufatanye kwiyubaka kugira ngo nuriye wasize akoze amarorero aho ari abone ko ntacyo yakoze murakoze murakoze cyane murakoze cyane hanyuma nuko gukumuraza kuza kuduha ubutumwa bwanyu kuri comments cyane cyane utumwa bugira icyo bwigisha urubyiruko kandi bajye banakoresha muri ari mu buryo bwo gutanga comment bajye bakoresha neza batange comments zingira mu maro comments zifite icyo zigeza zubaka zubaka ya murakoze murakoze cyane